No kugera aho hari igihe yagendaga akaryama, noneho agasinzira, yakicura nka saa 5 kandi yaryamye saa 2, akibuka yuko yaryama atarongoye, cyangwa se akaba aribwo ahari imuhagurukana, akaza akankura mu bitotsi. Twageze aho noneho dushyiraho gahunda, turavuga uti: "Niba duhishije, duhite tujya mu cyumba cyanjye, dukore ibintu, abone kujya mu cyumba cye." Umva, hakaba n'igihe naraye mu cyumba cyanjye, nakicura nkamubyutsa akataha. Mbese urumva ko umubano twaragiye tubana neza pe. Umugore we nawe yigumira gutyo, yimereye utyo, bazi ko nta kibazo. Noneho ahantu rero byaje kumbera ibibazo we Debora, mu minsi yashize narabyutse ari mu gitondo, mfite iseseme, nta kintu nariye, nta kijumba nariye, dore ko aricyo gitera ikirungurira. Nabyutse mfite ikirungurira, umva.